nabwiye ko ngomba gusambanywa buri wese akinigura igikurikiraho bagahita bagira gute bakanica abajandarume abambere babanje n'abapolisi ba komine bahita gasura kwibaye hakaza abandi ubwo urumva kwikuraho ntabyo nari mfite muri nge nta n'ikitekerezo kindi nari mfite usibye ko nari napfuye byarangiye noneho hahise ni nk'Imana yashatse kugira ngo hari indokore ko hahise hagwa igisasu giturutse numvaga barimo babivuga nkabyumva mu marembera ngo inkotanyi ngo inyenze ngo zirijari ngo none ngo nizo zirimo kubarasa ubwo bahise bakubita igisasu kinini ubwo ko cyagakubise bahise bashwanyuka bose barirukanka ariko hagaruka umwe nyuma agarukaje kugira gute kundangiza ubwo mu kugaruka nari nahagurutse ubwo rero nahagurutse afashe ku gikuta cy'inzu kuko nako kazi n'ubu njya mpagira nkakahasanga icyo yakoze nicyo ahise ndasa muko akundasa yandashanga aho ubungu ngira n'igisasu hano ubwo bahise bandasa ni inkovu bakakagurukanye n'ikimuga ngendana muri kwa kundasa byahise aho kugira ngo rifataha ko nahise ngenda gutya nsa ndi kudandabirana rihita rifata mu hano mu mayasha ubwo yagiye we azi ko yagize gute yandashe byarangiye cyo kumva twumva amasasu aravuze kumvisha amasasu ndavuga nti byanze bikunze kuko buriya twari tuzi gutandukanya ibintu ko urumva muri icyo gihe izo nzira zose twacagamo twari tumaje kumenya gutandukanya amasasu y'abasirikare ba Habyarimana n'abasirikare b'inkotanyi none ndanje ndababwiye ntariko ayo masasu ntago arayo kwa Habyarimana ayo masasu nayo y'inkotanyi mureke rero mbabwire mbwira abo bantu twari kumwe mureke rero mbabwire mureke tujye muri iki kizu mureke nimukomeze mukurikira abantu mushobora gupfa mureke twigumira ahangaha narangije bati nta muntu waguma ngandi tugiye gupfa Kivumbi yahereye ku mwana we w'amezi 9 kuko nibuka ko uwo mwana byanze bikonze ari mu mezi 9 wumve ko abantu buriya mu mitwe y'abantu haba harimo ibintu byinshi yahise yica wa mwana we yibyariye man arimo amusekera pe ibaze kugira ngo ufate umwana ujye udunda ufate utuguru ujye ukubita hasi akana yakubise hasi gatatu biya birarangiye ahita akurikizaho abandi babiri biwe bitamba mbuga yari afite abo nabo abarangije ni isasu ntago yiriwe avuga ngo aragira gute akurikizaho umugore we ahita akurikizaho nyina na se na bene nyina turimo tubireba gutya abantu babaye nk'ibiti mama tubahaye ikaze murakoze nitwa Mukantabana Chantal na arokokeye mu murenge wa Kinyinya kagari ka Gasharu umudugudu wa Gasharu jenoside yabaye nuvuga ngo jenoside yabaye uri mu mujyi wa Kigali mu mujyi wa Kigali mu murenge wa Kinyinya kagari ka Gasharu nari umukobwa nari mfite imyaka yanjye 20 uka ko muri 89 ndangije umwaka wa 8 ubwo mbere yuko iba habayeho ibintu by'iterabwoba ni nk'amarenga y'ibyari bigiye kuba ubwo ni ukuvuga ngo mbere habayeho amakuru akajya aca ku maradiyo yo bitaga RTM na Radio Rwanda binyuraho batubwira ngo intambara yabaye intambara yatangiye batubwira ngo iri kubera mu Mutara tukabyumva gutyo ariko noneho kwa ko twebwe kandi duturiye ikigo cya gisirikare twabonaga abasirikare cya Kami bacaga haruguru yo mu rugo ku mabutika hari niho hari umuhanda watambikaga mu Gasharu gaca mu Birembo no mu Gisasa ubugera mu kigo cya gisirikare none ukuvuga ngo mbere byabanje guca ibintu by'amarenga ariko kubera ko abantu batari babizi nyine batari babisobanukiwe nta bantu babyitagaho ngo babihe umwanya twe twumvaga ko ni intambara yabaye nta wari uzi ngo ni intambara bwoko ki noneho rero buriya ayo makuru yamenyeshaga intambara yacaga kuri RTM byacaga kuri RTM bigaca kuri Radio Rwanda batubwira yuko inyenzi zateye igihugu yego inyenzi rero ukibaza inyenzi ukabigwa ibyari byo wagira ngo ugize n'ubaza kubera ko mu rugo hakundaga guca abasirikare hari n'abakundaga kuza mu rugo bakatuganiriza noneho twe tukabaza izo nyenzi mutubwira muhanganye nazo
ni inyenzi bwoko ki? Ni abantu ni iki? Bati ni abantu ariko bafite amatwi atendera, bafite n'imirizo. Yego. Ubwo noneho twe turavuga tutariko ukibaza nyine uwo muntu ufite formule nawe bikagucanga ko bigwa ibyari byo, kuko iyo bavugaga inyenzi twumvaga bya bisimba biba mu tubati no munuza biba birimo biba biguruka, ariko bo badusobanurira ko ari abantu bafite amatwi n'imirizo. Ubwo noneho tuguma gutyo, ariko noneho habaho ikintu cyo kujya baza bagasaka mu ngo, basanga watetse umuceri bagaterera hejuru, ibishyimbo bakamena hasi ngo bari gushakamo amasasu. Ariko bakagira ingo basaka, bakagira n'izo batajyamo, ntabwo ingo zose ariko bazisakaga. Kubwo rimwe nari ni mu rugo ndi kwa mama wacu mu Gasharo, haza abantu bavuye ibyumba, bakundaga kuza baguranisha ibintu by'imyunyu n'amavuta y'amamesa. Bageze mu rugo, ubwo ndababaze ntese mushaka iki? Bati twari tuzanye ibirago, twagira ngo mugire gute mutuguranire muduhe ibyo kurya cyangwa amafaranga. Noneho ndangije njya kubwira mama wacu, ndamubwira ntewe hari abantu barimo gufunguza, ariko bazanye ibirago, sinze nimba muri bugure. Baraza barabitegereza, ahubwo bati rero nta mafaranga dufite, nta n'ibyo kurya byo kubaguranira, ni mugende. Ubwo babaye ngombwa ko nayo ngiye guhita njya mu rugo, njyanana nabo turagenda tuvugana tuganira. Ndababwiye ntewe muze mu rugo, bari gushaka umunyu wa gikukuri wo kuzagira gute guhereza amatungo nyine, kuko bajyaga bafata inka bakaziha imibiri zirimo umunyu wa gikukuri. Maje kubafungurira nibuka ko nasanze mu rugo badahari, narabahaye maje kubahereza, badahira amasaka n'ibishyimbo ndabahereza. Bageze hirya baragarutse, umugabo mwaraza arambwira ati mwana w'umukobwa, ati nari ngiye ntagushimiye. Narangije ati wakoze, wagize neza, ariko ikintu kimbabaje ni kimwe. Ese ni iki wa mugabo we? Ati ikintu kimbabaje rero nta kindi, ati gusa iwanyu nibaza ubabwira yuko hari ikintu batakoze birengagije gukora. Ati kandi nitugaruka tuzasanga mwaragikoze. Ndangije ndababwira nti mumbwire ndaza kubatumikira. Atuze kubabwira ko batombeye. Ijambo kombera kinarenze yuko kombera ni ukujya mu rutoki nk'uku ugakuraho amakoma, ugakuraho ibirere biriya byose bisagarira insina ntigende neza. Noneho rero njye umukecuru yaje, ndamubwira nti mama wundi ati ko hano havuye abanyabyumba bakambwira ngo ntago mwombeye, kombera ni iki? Umukecuru natunguwe no kubona asheshe urumeza. Arangira arambwira ati cecekere mwana we, ati cecekere ibyo bintu ntago bizi, ceceka buretse igihe nikigera nzabikubwira. Bibaho haciyeho nk'ukwezi tugiye kubona tubona twiruka, twumva ko twari abana, nta muntu wari uzi ngo ni ibiki. Twumvisha amafirimbi bavuga, twazamutse twiruka. Tugeze ku muhanda mu gasantere, dusanga imodoka za gisirikare ziri gutambuka, bari kuvuza amafirimbi, bagenda bakoma n'ingoma, barimo bavuga ngo Rwigema bamwishe. None ndangije ndayibaza nyine, urumva nawe wumva ikintu nk'icyo, wumva bisa n'ibigutunguye ukuntu. Ndavuga se Rwigema bavuga ni umwe muri za nyenzi batubwiraga zitendera amatwi, zifite imirizo. Mbese byarancanze, ariko ubwo tubibona gutyo, baducaho bafite sirikeri ngo irimo umurambo wa Rwigema. Yego. Baragenda, ubwo bacaga urabona bacaga muri n'uyu muhanda uzamuka kwa muganga ugatambika muri centre handi ikinyinya, ugatambika uca munsi ya Dociveri ukomeza mu birembo. Noneho ubwo nahise nsubira inyuma, ndagenda nibwira mu rugo ntiyemwe ntibyakomeye. Bati se ni ibiki? Ntewe nibavuze yuko umwe muri za nyenzi bamwishe. Kandi nabonaga bafite ibiti biriho uduhanga tw'abantu, ko bafataga ibiti bakabisongora bagashyiraho imitwe y'abantu, kagenda bayitwaye gutyo. Abantu bishe. Ubwo bari abasirikare nyine bo kwa Habyarimana babaga hari muri cya kigo cy'ikami. Noneho ubwo mbibabwiye, mbona mu rugo basa n'abantu bahungabanya ukuntu bafite ubwoba. Hari mama wacu wari utwita arambwira ati rero, ati Imana yiwe ari kuzangirira neza, baza no kutwica, basi bakankubita isaso rimwe ngahita nipfira. Atari ko batankubise umuhoro cyangwa se ngo bankubite ikindi kintu. Nubwo rero urumva ntibyari byimfasheho, numvaga tari nk'ibintu bisanzwe. Ngeze aho ngaho mbaza mukecuru, turaganira, ndamaze se mama ko bavuga ngo abantu barimo kwica abantu mu Mutara, ko nabonye uduhanga turimo tuza, nkabona abandi ngo bishe ngo abasirikare bakomeye, inyenzi zikomeye, bimeze gute, byifashe gute? Ati mwana waceceka, abo bose bari kwicwa nta kindi bari kuzira uko Imana yabaremye. Ariko ntiyansobanura kundi, wambwira yuko bari kuzira uko Imana yabaremye. Nuko ubwo njye mbyumva gutyo, ariko
nkiyumvishe ni wenda wasanga ari abantu batandukanye nkatwe kubera ko bavugaga ko bafite amatwi atendera n'imirizo. Ubwo bibaho haciyeho nk'amezi 2, mva ko haciyeho amezi 2. Icyo gihe hari mu gitondo, hari mu rukerero haza abasirikare bikame, dore ko bambukikaga bahingukira ku rw'iwacu n'umuhanda wacaga imbere y'intuza wabavanaga mu kigo akayira kabakoraga mu kigo kahingukiraga iwacu mu rugo. Mu gitondo cya kare nibuka ko baje hari saa 11 baradusohora badushyira hanze. Baje kudushyira hanze bajya mu nzu barasaka, baterera hejuru ibintu byose, baterera hejuru nuko barahava. Ariko ku rugo rw'abaturanyi mbona ntibahagiye, barongera barazamuka bajya ku rundi rugo rwari umumama, uwo mama ngo yari mukuru wa mama ariko uwo kwa ba nyina wabo, naho bajyayo bajya gusaka. Noneho ndangije ndibaza, urumva umuntu w'imyaka 20 hari igihe ugeraho ibintu bikagucangukana byibazaho. Mbyibazaho cyane, ndavuga ko abantu bahora baza bakaduterera ibintu hejuru bagasaka ngo bari gusaka, wana babaza ntibakubwira ibyo basaka. Ubundi ni ikihe kibazo ubundi gihari? Kuki hari aho basaka handi bagasaka urugo rumwe urundi ntibarugemo. Ntegera umukecuru dore ko yari yarangorewe, ndambwiye se mama undi ati ngiye ibintu birimo birancanga, nimba baje bagasaka hano iwacu bagasimbuka urugo rumwe bagafata urundi bakongera bagafata urundi gutyo bagenda basimbuka akagera aho basaka naho badasaka, bimeze gute? Ati mwana wacecetse ko ibintu urabibona mu gihe kitari kirekire rwose gitoya, ati hangana uraje uzabibona. Ubwo urumva we yatinyaga kutubwira wenda ngo hatagira umuntu ugira ibibazo cyangwa se akagira ubundi bwoba bw'iki. Ubwo muri icyo gihe nibwo hahise haza abasirikare ngo bo muri Kongo, batubwiraga ko abo basirikare kuko icyo gihe baradusakurije, wari responsable nabo bitaga abanyumba 10 baraza baradusakuriza bati muzamuke mujye kwakira abasirikare. Ubwo nabari baje gutanga umusada kwa Habyarimana. Twagiye aho ku gasantere nyine wari umuhanda nyabagendwa, turahagera tuhageze tubona imodoka za gisirikare zirimo ziratwara abakongomani, abasirikare b'abakongomani ngo babitaga nimbara abakotinja. Nuko baraza bari baturutse muri Kongo baje gutanga ngo umusanzu wo kujya kurwana iyo ngiyo mu Mutara. Ubwo tuhageze turabareba turamanuka. Muri icyo cyumweru bajemo, nicyo cyumweru navuye mu rugo. Datoroka icyo gihe abana b'abakobwa bose bari bahari, baratorokaga kuko icyo gihe abasirikare bahise basana bamena bakajya baza gusambanya abana b'abakobwa mu ngo. Ubwo rero biba ngombwa ko marume ambwira ati mwana wanjye mufate inzira mugene ko twara abana 3 b'abakobwa twari mu rugo. Mbese turahunga muri make dusa n'abasuhutse. Ubwo tugeze iyo ngiyo nibuka ko nagiye Ishyorongi kwa mama wacu, ngerayo ibaze kuva hariya n'amaguru kagishyorongi, ndagenda njyayo nahamaze nk'ukwezi kumwe. Tangije ndavuga ibi ntago byabaho byo guhora umuntu ari mu buhungiro, reka nsubire iwacu njye kureba uko byifashe. Byabaye ngombwa ko ngaruka, urumva nta telefone yabagaho ngo umuntu arakubwira amakuru yuko ahantu hameze. Napfuye nk'uwihamba nyine ndagaruka ngeze mu rugo nsanga ni amahoro nta kibazo gihari. Baratubwira bati akarindi kabo karashize, nimba baragiye nimba bataragiye nta muntu ubizi. Muri iryo joro najemo nibwo bahanuye indege ya Habyarimana bayirashe. Muri uko kuyirasa mu gicuku twagiye twumva ikintu kibaye nk'aho isiguye ukuntu. Noneho ubwo radio ntizongera kuvuga, dufunguye radio reka dahizamo ibintu bisamira. Ndangije ubwo urumva mbese habaye nk'ikintu cy'impinduka no mu bantu ku buryo wahise ubyiyumvamo muri wowe, ukumva mbese ijoro rikuguye hejuru. Ubwo bwadutashye ubwo bwakeye mu gitondo, umva nta muntu uri gusohoka, nta muntu uri kujya hanze, yewe no mu murimo nta muntu uri kujyayo. Noneho ndagije ndababwira nti rero njye ibi bintu ndabona ntabivamo, urabona n'amaso y'ubutoya arimo n'amaraso y'ubutoya, ntabwo njye rwose navuze nti ngiye gufata inzira ngende njye kwa mama. Aho nabaga ni kwa nyogokuru. Mu kujya kwa mama rero ubwo ngezeyo naho nsanga birakomeye. Ubwo muri iryo joro nahageze, mama yaratuye hano ku Gasave, ahangaha hano hubatse umudugudu. Noneho ndangije mpageze muri iryo joro nahageze, umukecuru ati wajyaga he? Iyo ugumi wanyu wajyaga he koko? Rero namubwiye ntoya naho nje kureba uko mumeze. Atoya mwana wa ati subira iwanyu rwose, ati ntago mbizi, ati hano bimeze nabi barimo barica abantu. Ndangije ndababwire abwiye nti rero ntereka nigomere hano nta muntu uri bunyice, se banyica ari ikibazo mfitanye nabo ntacyo. Undi rero ariko nawe kubera amarangamutima akarira ariko ntambwire ibibazo uko bimeze. Noneho hari umugabo bita Karemera ubyarwa n'umusaza bita Biraro,
bari batuyemo hano ku Gasave. Noneho arangije aramubwira ati rero wowe gwinuze mu rugo n'abana bawe. Umukecuru aranga ati reka ati ndaguma hanga nta muntu uri bonsagara. Undi ati iryo joro twaraye duhagaze barimo bahonda urugi bakubita urugi bati Mariya kingura vayo n'abo bana bawe basohokane. Undi ati reka ati muranshakira iki kubana ati sohora hano twamenye ko hayinjemo inyenzi. Undi ati reka nta nyenzi mfite abana banje nta nyenzi iri muri inzu. Ati inyenzi yahaje twayibonye. Mu gitondo cyaho ubwo bwarakeye mu gitondo ahita yirukanka dusiga mu nzara kinga ajya kuri uwo mugabo aramubwira ati rero ngwino n'abana bawe muze hano mpafite n'abandi bantu nta kibazo muri bugire. Uwo Karemera tugiye kwa Karemera tugezeyo kwaro kwitindika mu nzu adutinka mu nzu y'igikoni tujyamo dusangamo n'abandi bantu tutazi nyine benshi. Nuko noneho ndangije ndamubwira nti rero wa mubyeyi ibi bintu ngenda wana ntabivamo cyenge kwigira iwacu ntimugume muri ibi ngibi byanyu ngiye ibi ngi ntago nabivamo. Ubwo umukecuru ati nyamuneka wigira ahantu ujya sohoka nk'umuntu bari tubwiye ngo nituzana amazi badutekera igikoma. Ubwo uko nagasohotse ngiye kuzana amazi ngiye nahise mfatiraho ndigendera. Ndavuga ni ngiye byo kuguma ngaba bakazanyica ntago mbishaka reka nisubirira iwacu niho nta nduru zihari. Ubwo numvaga ko nyine nta bibazo bihari. Ibyo bibazo bitarahagera. Reka numvaga ko nta bihari rwose. Ubwo noneho ndangije ntise abanyagasave nimba bafite ibibazo byo kwica abagenzi babo reka nigendere. Ubwo nafashe inzira hari agashyamba kari hino y'umugabo bita Biraro wo ngose wa Karemera. Mpageze nkubitana n'umuhungu we bitaga Munyantore. Munyantore akaba yari afite ikintu ntaje kumenya ko ari icyombo nyuma nyine sinari nzi bya gisirikare akaba yari agifite ariko ari kugenda avugana n'abantu. Ndangije ndamusuhuza nawe aransuhuza nk'umuntu warunzi. Noneho ubwo uko arimo yirukanka nyine ari kugenda avugana n'abantu ubwo ngenda komeza arambwira turi kujya he ndagengeye mu rugo iwacu. Arangije ati ubwo ngenda komeza we nawe akomeza ukwe nanjye nkomeza uko wowe yakomezagaza hano ku Gasave nje nkomeza njya Kagugu. Ngeze kuri ako gashyamba mpakubitana ari intera hamwe bitaga Bahati akaba ari umusore wo aho ngaho ariko ntazi wabo ngo nihe ariko nayo muzi nk'izina Bahati kuko yajyaga asa kuri uwo musaza. None ndangije aransuhuza ati uri kuva ukajya hehe. Mvuye kwa mama ntashye iwacu. Ati ninde muntu guhaye uburenganzira bwo kugenda. None hari umuntu mbuza kugenda nti mu gihugu cyanjye kandi ndi kuva kwa mama ngiye iwacu none wambuza kugenda nkandi. Abaramfasha amaboko uko twakarwanye twagundaguranye uwo muhungu Munyantore yaje kugaruka nyuma niwe muntu wamunkishije. Ubwo yarambwiye ati ngiye kukurongora nindangize ndanakwica. Ati kandi utibeshya ngo uvuge. Kari yambaye imyenda gisirikare afite n'intuza n'amagrenade yishamitse kunuza ku musentire wabo wa gisirikare. Yari yarunzeho amagrenade ntamenye umubare wose ko n'amasasu n'afite n'ibishenete yari yambaye guca kunuza ku myenda. Harangije ubwo twaragundaguranye gutyo uwo Munyantore barahahingutse. Ahingutse ati bahaturi mu biki. Ubwo barandikuye. Washangu ngo mbujije ngo kwirongorera umukobwa ngo kandi nari mubonye. Ubwo abarangije ati sinakubujije kugenda kujyaga hehe. Ubwo arambwira ati subira inyuma ujye mu rugo. Mu gusubira mu rugo buriya nibyo ajya avuga ngo amatwari mu rupfu ntiyumva. Mu gukata yo munsi y'ishyamba mfata inzira ndashorera ndagenda. Ngeze hano Kagugu hano mu Kiyovu hano hasi. Sanga bari kwirukankana abantu n'imihoro ariko sinabyitaho. Rangije ndakomeza ndatanya nzamukiramo hano gutya ku buryo wahingukaga hano aho bita mu Biziriko uhita ufata ku mashuri hano ku Kagugu. Ubwo mukobwa muzima ncamo ndamanuka. Mu kumanuka ngere hano Kagugu ku mashuri mbona bariyeri. Mbonye bariyeri barampagarika. Hano kunuza ku mahuro y'uyu muhanda uzamuka n'uwinjira ku ntuza n'uyu utambika Ibatsinda. Hari bariyeri. None iyo bariyeri mpageze mpasanga abantu. Bagabo barahagaze bari n'imihoro. Tabaza yemwe se ko muhagaza batahubwo wowe uravaho ukajyaje. Ngiye mvuye kwa mama ndi kujya iwacu mu rugo. Batizaniranga muntu ntago ndafatiranga muntu. Noneho ndangije ubwo ariko irangamuntu urumva ntayo nari nagendanye nari nayisize mu rugo. Aniyo mahirwe yanjye kuko iyo nza kuyigira nkayibaha ntago mba naraharenze. Noneho ndangije ubwo ndatambika ngeze hagati mu kibuga hari centrale hari bashyize alimentation. Ndahagarara ndiyumvira ndavuga hako ko mfite mukuru wanjye ko mama wacu wajyayo nkajya kumusuhuza nkagera mu rugo nibura naho mpageze. Noneho bamwitaga Mukamusana n'ubu aracyahari. Ndamanuka. Ubwo ni imbere y'amashuri. Iyi ni imbere y'amashuri kano gahanda gakomeza kwa ministeri. Ari hirya kwa ministeri gutyo. Noneho ndangije mfata inzira. Nkigera hepfo gutya mbona hari bariyeri. Kuri kara gahanda kamanuka kwa Baminyoni. Mbonye hari bariyeri mpitangaruka inyuma. Ndavuga noya
mbonye ncitse bariya abo sinzi ko nabacika ngaruka inyuma mu kugaruka inyuma ndavuga reka nzamuke kari agahanda kariya karakayira karakazamuka ku murenge karakanuka akayira kazamukaga ndavuga ni nkazamutse nahinguka mu kabuga nkamufata inzira yo hakurya nkagenda ariko nkaba nari gutinya guca mu gishanga kuko habagaho umugogo umwe ni igiti kimwe twambukagaho kandi nkagitinya ndavuga ni ahantu sinahanyura ntafite umuntu uri bunyambutse sindi buhanyure ubwo urumva inzira napimaga kugira ngo ngere iwacu noneho ndangije ndavuga reka nzamuke undi muti mutoya subira inyuma ndavuga yakamanuka hano ku rusengero rw'abadive simbura umuntu ndi bubone ku mugezi kwa Buseni akanyambutsa ubwo muri kwa kumanuka ngeze kwa Buseni mpasanga abana bo hakurya ikinyinya bari baje kuvoma bo kumurama bari baje kuvoma kwa Buseni ubwo nibo twambukanye twambuka igishanga ndazamuka ariko mu kuzamuka igishanga mbona induru iri kuvuga bari kwirukankana abantu mu kwirukankana abantu ngenda komeza ndazamuka sinagize n'akantu kenge ko kumbwira ngo subira inyuma ngo gira gute ngiye kwambona abantu ikirongo cyinshi kirahuruye kirimo kiramanuka birukanka ndangije ndavuga ko se abantu ko barimo kwirukanka ubundi abantu bari mu buhe mukino birancanga ndavuga ariko reka nihute tu ngere mu rugo ntebe nabo nimbo batirukanse bakagenda yego urumva ibintu byo kumva ngo habaye iki ibintu byo kumva ngo barimo barica abantu ngo abanaba rwose ntabwo byari bindimo pe ndezamukira urumva no umuntu w'Imana uraho ngaho nyine witembereraga ari nibereye mu butembere ariko ubwo rero ndi gukina mu byo ntazi nyine ndi gukina mu bikomeye mu kuzamuka ageze hejuru ikinyinya hejuru ku murama sanga hari ahantu hari igiti cy'umuko kinini cyane abantu bakundaga kwicaramo sanga hari bariyeri iyo bariyeri yari iriho umugabo bitaga Steri hari abahungu b'umusaza bitaga Silveri abo bose bari bahicaye abahungu babo bose bahari none harimo umuhungu wabo umwe abavuyemo bamwitaga Yanwari abo bose mwari muziranye nari mbazi n'abana twabyirukanye abavuyemo abayambonye mu kumbona akagira gutya kancira isiri ngo ninsubire inyuma ariko nge simenye ibintu ari mukumbwira noneho mukuru we nawe abarambonye mukumbona mukuru we yahise asimbuka undi asigara asa n'uri kurangaza babandi noneho we yaje yirukanka ansanga muhagaze ku rugo rw'umugabo bitaga Rwabuyundo uko nakahahagaze we yahise aza ahita mfata nyirukankana afite n'umuhoro mu ntoki ndavuga Imana yanjye uyu muntu agiye kunyica ko ndeba afite umuhoro akamanukanye umujinya wose ubwo muri kwa kunkubukana nyirukankana yangeshe ku muhanda wo hasi arambwira ati uri igicucuri n'ikigori ubu uri murajya hehe atumva ati barakwica ati wanyu havuye igitero cy'abantu barimo kugushakisha hanyuma ndavuga se barakunshaka hari deni mbafitiye ngo ye baba we ngo uri kwibaza ngo nta deni wafitiye aturi murazira uko Imana yakurimye rero nimba utarubize ndavuga Imana yandemye nabi se ntangira kwirenda babwira yanjye ndi muzima nduze sindi ikimuga nta n'ikibazo mfite none baranyica bampura iki ati waruzi bihari atuza amakuru ahari ati barimo barica abatutsi kandi wanyu muri abatutsi none nawe ushaka kunyica atoya ati yo mbukwica mbona kwishe kare ati ahubwo inama nakugira fata inzira wisubirire hehe wisubirire iwazi ndavuga nti oya ningiye iwacu bati nyamuneka rwose tubabarire nimba udashaka gupfa tubabarire usubiriyo uvuye wenda ho ntibirakomera kandi ndavuga nti ariko ntuzi ko muye n'abantu barimo birukanka ariko ngi sinamenye ibyari ni kumbe barimo barica abantu ati wa mukobwa we ko ndi kukubwira ntunyumve wafashe inzira ukagenda ugasubiriyo uvuye anjije ndamucunga ndakata ndavuga ntabwo nagenda ntarebye iwacu mu rugo naho iwacu barangije kubica kare sinzi ibyabaye ubwo urumva sinarinzi ibyabaye ndagenda ngeze kuri sitasiyo ahantu bubatse sitasiyo ku gahanda kajya ku kigo cy'amashuri iwacu Kinyinya kimara kuhagera nkubitana bari abashize sitasiyo nkubitana n'abantu barimo bahunga noneho harimo umwana w'umukobwa twiganye w'ikami wo kwa Nyirimanzi ndamubaza yewe ko muri kwirukanka byagenze gute ati ceceka ati umfati bameze nabi barimo barica abantu byagenze gute ati umva iwacu ho ntumbaze babarangije iwanyu ho simbizi nimba bariho ntawe ubizi buri wese arimo arakizaye magana ati ahubwo nawe irukanka ubwo nanjye nahise ngira gute nahise nirukanka gutyo ariko ubwo nirukanka mu mutwe ntaramara kubigira gute kubikurura ngo nanabishyikiye ndavuga ni ubwo abandi bari kwerekeza ku mashuri kananjye bariho nerekeza wenda hari igihe nasanga famiye yanjye ari hwiri muhageze yo y'Ikinyinya ni y'Ikinyinya ukagugwe nari nayisize ngo ngere Ikinyinya ego ko mane yanjye mpasanga abantu benshi baturutse za Kama baturutse Gasharu hirya baturutse Murama baraharari benshi ndebye nsanga noneho intera hamwe zapanuye ndabungije ndavuga ni mbona bambaye imyenda ya Merenide yewe bya bintu kumbi burya byakomeye batangira barobaroma abantu bakajya bajyana abantu bakajya kwica
noneho ubwo mbamuhuye n'umumama umwe wo mu Barinda turaganira tangije mubaze nti se njyewe ntibi bintu byancanze bimeze gute ko ndeba abantu bamwe bari kubajyana ntibagaruke abandi bakaba bari mu kubicira hano bimeze gute ko ndeba abantu bari mu bapfa atahubwo nawe barakwica ati muravuga nawe batarakwica akimbwira gutyo ntibaranyica ntibaramura iki ati barakuziza kuri umututsi ntuzi ko hari n'umuhungu duhuye akabimbwira ati wanyu ho babarangije kare atahubwo wowe shakisha uburyo ubwo ugihumeka ushaka ukuntu wakwihisha ati nawe ubundi nawe barakwica hagiye ndavuga Imana yanjye ibi bintu ndabicikana mbona ubwo mu mutwe byahise bari ku ishuri ntaguciye mu ijambo abari bahungiye ku ishuri bose kuri groupe scolaire ya Kinyinya nta numwe wiwanyurimo ntawe nabonye hari nabashije kubona ubwo mbonye nta muntu w'iwacu mu rugo rero mbonye icyo nakoze ni iki buri ubwenge ni ikintu cyiza nahise nidebura ndavuga ni rero aba bantu bari aha nta muntu n'umwe nzimo nta nabo ndi kubona kandi bose ndi kubona ari abanyagasharu abandi n'abanyamurama abandi n'abantuzarwankuba reka nze nkweke nahise nci inyuma ya kiliziya ubwo hamanuka nge mu rutoki nagiye ubwo manuka hasi mu gishanga bitarwamiriho hano hasi ntambika hasi mu gishanga ndatambika ndazangera hano ku Kagugu kunuza ku rusengero rw'Abadive ubwo naciye ku muhanda uca impande yo kwa Babuseni bangeze hano ku mashuri ngegera hano ku mashuri bangubitanye n'abanyamurama bari kumanuka bati wowe wasigaye ute kwa biwanyu babamaze tangiye ndavuga ni ntimugire ibindi bintu mumbaza ubwo naciyeho ubwo ibyo bambwiraga sinabyumvaga ubwo nahise nanjye mbona yuko ndi muri gahunda yo kugira gute yo kwicwa nta bintu byinshi ubwo bamaje kuvuga kuriya nanjye iherezo ndi bupfe ubwo nzamuka ntariho ngeze hano ku mashuri nsanga byakomeye imirambo ni iryaguye ngeze ku mashuri nahise mvuga nti reka nazamutse gutya ncamo muri kakayira n'ubundi kuko niko narinzi ndongera kakayira ngacamo ndirukanka ndagenda kubw'Imana iramfasha mbona ngeze kwa wa musaza kwa Biraro mageze umusaza mbonye avuza induru ati wari wagiye he ko twakubuze wagiye batekereza uko byagenze inzira nanyuze bati Mana yanjye ahita nyirukankana ati sanga mama waho ari ndahagera nkimara kuhagera muri iryo joro mama wawe ubwo we yari yahunze yararaho ngaho ku muhungu wa Biraro niho bari bamuhishe we ntago yari mu bahigwaga yarahigwaga ni urumva yavuye aho yabaga uwo mugabo Karemera amuhisha mu nzu hamwe n'abandi bantu yari yahishe none ubwo nawe ubwo barambonye umucyacuru hano karambwira ati wogatsindwa intumva ni gusa makuru menye nuko nta muntu wo mu muryango ugize gute wasigaye nuko ubwo birangira umukecuru arambwira ati rero caranga aho tuze nituba bapfa turapfa nituba barokoka turarokoka ubwo muri iryo joro haba haje igitero cy'abantu bati Karemera kingura uduhereze abatutsi uhishe muri inzu yawe metambaza mama ni yewe nikumbi burya n'abatutsi barimo kwicwa ati none wari uzi ko hari bandi barimo kwicwa se ngiye rero numvaga bari kuvuga inyenzi nagize ngo hena ni inyenzi zahunze zikaza zigatuma nyine barimo guhiga abantu barimo kugenda bica abantu wenda bazira yuko ari inyenzi ati murazira ko muri inyenzi nyine ati inyenzi se bavuga niba ndese abantu ati ubwo rero tuza umenye gahunda yawe umenye ko ari iyo nukurwana n'ubuzima tukareba ko twabaho ubwo ngubwo abo bantu baraje iryo joro Karinda bambe ntuzongo Karemera arababwira ati reka nta bantu mishe muri iyi nzu ati nimba ari ibyo dusohorera umugore wawe umuduhereze undi arangije ati dore ngiyi inzu yanjye ni murebe ubwo ariko we wajya ngo yari yabimenye sinzi ukuntu yamenye amakuru aradufata duhisha munsi y'urugo mu kinuza cyo ku mukingo cy'urubingo cyari gihari atubwira ati mujye mwahangaha mube mutuje turatuza ubwo bukeye mu gitondo amasasu bucyari amasasu arimo avuga koko noneho ubwo arazaza yirukanka numva ziyo yaravuye ari n'umuhoro uwo mugabo Karemera aza yirukanka ati muzi n'ibindi ati muve mu nzu musoke mugende ati mugende byakomeye ati inyenzi zimeze nabi amaje kutubwira gutyo ubwo twasohotse uko mama baradufashe n'abandi bana tuvukana baratwirukankanye niko kugenda tugeze kunuza tujya kuri ADPR ubwo duhungira kuri ADPR tuvuga ngo wenda mu nzu y'Imana niho abantu batagira gute nta uwagiyemo nta wamusagarira tuhageze baba we umva uho byabaye ibindi noneho dusanga abantu umva baratsitse gutyo bararambitse imirambo ni iryaguye noneho ubwo yabiciye aho ngaho ubwo twinjiyemo gutyo mu kwinjiramo gutyo amasasu n'ubundi dusangamo dusohoka twirwanaho buri wese yirukanka turamanuka dushyika hari agakiriro kari duhita dufata harya hejuru kunuza kagahanda gahinguka ku Kinamba ubwo niko twatambitse tugenda twirukanka ariko turwana n'amasasu buri wese yirukanka nta muntu warebaga undi buri wese mbese yirwanagaho kugira ngo rero ko yagera aho agera tugeze ku Kinamba rero ubwo muri kwa kwirukanka ariko tuva kuri ADPR mama siramenye iyo yanyuze
n'abana sinamenye aho baciye ubwo nasigaye nanone ndi uwumwe ubwo muko hagera hageze nsanga hari bariyeri yo ku Kinamba iyo bariyeri sinabura ukuntu nayikubwira nimba hari umuntu wacitse iriya bariyeri ndimo bariyeri narahageze mpasanga uwo muhungu Munyantore mpasanga uwo mugabo Karemera mpasanga n'izindi ntera hamwe ntazi ngo ni zahehe bambaye imyenda ya Merenide. Karemera umwe wari wabanje kuba wari wabanje kuduhisha noneho ubwo Karemera ubwo mu kuhahagarara nagiye kwana mbona ashoreye abantu arabashoreye arabazamukana abakomezanya urya muhanda wo ku Kinamba arabajyana iyo yabajyanye ntumbaze ariko nyuma naje kumenya amakuru ko arimo kubajyana kuri Sainte Famille nuko akajya kubahishayo noneho ubwo mu gihe tukiraho batwicaje turi ku murongo w'abantu bagomba kugira gute kwicwa ubwo narebye hepfo y'umuhanda mbona imirambo bagerekeranyije ndebye haruguru y'umuhanda mbona nuko ndavuga ntubu nta kurenga aha hantu ariko noneho ubwo uko twakabaye tukihagera hari intera hamwe yo ku Kacyiru ntakibuka izina ariko ku isura nyibuka yaraduhagaritse noneho barabanzaga bakagusaka imyenda bakaguturumburamo imyenda ngo barebe yuko wahetse imbunda cyangwa se hari ibindi bintu hishe noneho bandeba hano gutya ku ntugu ngiye kubona mbana bari kumpindukiza bakajya bakanda utungutu bagakanda hasi bagahindukira bakareba impfundiko ngo nyine ndavuga ese ko ndeba abantu bose ariko barimo kubasaka ubwo ndahagarara barangije bati vanamo imyenda nkuramo imyenda amabere nyashyira ku musozi ariko buriye hangije bati icara hariya abandi mbona barawaretse baragiye nicaye ntise ko munyicaje amwanditse nanjye nkigendera ngoya ngo we bawicaye ngo turakwereka inzira uri bunyure ubwo ndicara nambaye ubusa umupira bawumvanyemo bambwira ngo nidukuremo ngo barebe ngo yuko twahetse imbunda ubwo haciyeho umwanya nk'iminota nka 30 bazamura abantu bari bakuye mu rufunzo mo harya hasi mu Kinamba mo hasi hari urufunzo bakuramo abantu b'abasore bageraga muri 4 bambaye amapantaro y'icyatsi n'amashati y'imyeru bigaga kunuza kuri kira kigo cy'abayisilamu cy'Inyamirambo babaraje babazana ubwo barangije bati abantu mutazi Nyenzi ni bandi abari aho bose barasakuza ngo nago tuzizi none mu kuvuga ngo abantu batazi Nyenzi ni bandi ubwo nahindukiye ngewe njya kureba ko yako amateka nari mfite bari bambwiye nuko bari bambwiye yuko Nyenzi zifite amatwa atendera n'imirizo kandi mbona abo bazanye n'abantu birancanga noneho barangije bati ubwo babashyiraho ngabo barambikaho n'urwondo n'icyo uko bakabaye babavanye mu mazi bahereyeho barabakubita abantu barabakubita ndangije numva neza noneho ndavuga ni rwo rupfu nanjye ngiye gupfa ubwo urumva kwiyakira byananiye nkomeza meze nk'igiti nyine ukuntu abantu barabakubita barindiyo bashira mu mwuka bati Nyenzi turazishe turazirangije batabandi ntimurarangiza akazi bati izo ngizo ziraho ngaho nazo nimuzizane yamana izarokora umuntu rero Karemera baragarutse muri kwa kugaruka abaraje muri ba bantu babonye aho ngaho abaraje yirukanka ati niko ati ninde wababwiye gufata mushiki wanje bati mushiki wawe ni uwuhe ati ni uyu nguyu ati subizamo agapira wambare bati umuvanemo ko atari yatubwiye se ko ari mushiki wawe nuko ubwo ndangije wariko kajya njurwara nceceka no kuvuga ndaceceka ubwo nibwo yahisa ntambukanya n'undi musaza wari uhari abaradutambukije abaratujyanye araduherekeza aratuzamura agenda tubwira ati dura abantu bishwe ngabo uko agenda twereka tuzamuka umuhanda wo ku Kinamba uzamuka aho bitaga kuba kari kutari imirambo gusira aho ngaho turazamuka aragenda tujya kuduhisha yeye muri Sainte Famille arambwira ku mashuri yari ahari arambwira tumva rero wa mukobwa we dore ntago tuzima mu wawe ngo ariho nimba bamwishe nimba batamwishe ntawe ubizi umbabarire ugumane n'uyu mugore wanjye uramenye ahantu bashyize uhagume ntumuve iruhande abwira uwo mugore bamurange ati ukomeze uyu mwana w'umukobwa ntiyongere kugucika ubwo ariko mu mutwe byari byamaze gupromoka muri nki rwose mbona wibaze kugira ngo umuntu bamukwicira imbere ubireba gutya ukubita umuhoro amaraso ajojoba n'iki bashyira hariya batema nk'abari gutema ibiti urumva mu mutwe byari byabaye ukuntu ubwo umumama tumubwire ngo namenye ko ari n'uwo bampaye nyuma kenge kamaje gusa naho kagaruka ukuntu mbona ahantu nicenda mubaze yewe bamurangira aho twicaye niye ati umva cicika ryumeho hanga twicaye ni ku mashuri uko umugabo yanjye uramenye ntuncika wakabyarawe ntuncika kuko nurenga umuryango barahita bakwica donc ubwo twicaye mwaho muri kwa kwicara amaho rero byagejeje ninjoro araza umugabo yaraje ari ninjoro hari nko mu masaa 5 araza ubwo ngo bari bavuye ngo ku burinzi ahageze arambwira ati rero mureke
mu gitondo mu rukerero mbimure bajyane muri seti famiye mu rusengero. Ubwo bwarakeye koko mu rukerero yadukuyaho aratuzamura ruguru yaho hari hafi n'ibiro byabo aho bandikiraga hari bariyeri y'abajandarume aratuzamura nzi kwibaraza. Ubwo uwo munsi kuri ayo manywa yaho nko mu masaa 8 haza uwari padiri waho bitaga nimba ari munyeshyaka nimba ari mundisi nibuka ni gutya hari haza uwari uhagarariye ntuza ya Nyarugenge akarere ka Nyarugenge ko nabibara imbaraga cyo gihe babyitaga nimba ari komine. Ubwo haza n'abapolisi ba komine haza n'abasirikare baza baparika imodoka baraza batangira kujomboramo abana b'abasore b'abahungu bakaza babajomboramo babapakira imodoka hari amamodoka 3 y'abasirikare uko babashyira mu twarabirebaga urabona ko urusengero rwari rurangaye uko babasohoramo baza bafata insoresore bakubitamo abo bajombye ibyuma bafite ibintu bimeze nk'inkota bakahita babajomba abandi bagatakira mu modoka imodoka bamara kuzuzuza bagahita bafata inzira bakagenda ntumbaze barabashyiraga he barajugunyaga muri Nyabarongo barataga ku muhanda nawo bizi. Noneho ubwo uwo munsi mu masaa 8 soma ku mazi hahita haza abo bagabo mu kuza harimo uwo padiri nari mpagaze ku muryango. Noneho uko mpagaze ku muryango ariko bandi bakankurura bakambwira bati garuka uri kujya hehe ariko nge nkumva ko umuti nta wundi ni kujya gute no gusohoka nkahita nigendera. Haje umubikira araza aratureba ngo niko hari n'abandi bana b'abakobwa ariko sinzi ngo nabaheye. Abana b'abakobwa barandeba barambwira bati urashaka kujya he nge ndashaka kugenda ntago nguma amaho nta muntu uri bunyice ndeba rwose ndashaka kugenda wenda bandase niruka ariko nta muntu ngiye baze bamfate bankubite icyuma kuriya cyangwa nkubite agahiri kuriya mbireba n'ibyo nabonye birahagije nta bindi nshaka bandase ariko niruka. Mu gihe ngivuga gutyo haza ababikira babiri bahita baza bavuga ngo mujye ku murongo nyine ngo tubahe ngo amata yo kunywa. Ubwo amata bahaga abana amata bakabaha n'amaporici. None hariko muri babikira harimo wari ufite imbunda. Ubwo hari umwana w'umukobwa wari uri hirya yanjye yambwiraga ko ngo yaturutse mu Rwampara. Uwo mwana w'umukobwa asa n'ushaka nawe kugira ngo aturumbuke yirukanke uwo mubikira hitaramurasa ahita agira gute asubiza imbunda muri yakanzu. Ubwo amagambo abashize ivuga none yari umubikira. Ubwo amagambo ahita ashira ivuga ibyo kwirukanka duhita tugira gute turaheparika ko mugenzi wacu yarapfuye. Noneho ubwo ngubwo batanze amata batanga ayo maporici. Ubwo ndabireba ndabyitegereza ndavuga ko ibi bintu aya ubwo nta kintu nagashyira mu kanwa urumva ko nayo imeze nk'inuza. Ubwo hari umukecuru ari iruhande rwanjye mwambura agatambara yari afite mpita nkihambira mu nda ndahagarara ndibaza batari ko se mwana wakwicaye uzahagarara kugeza ryari nirirwaga mpagaze nkarara mpagaze ariko gahunda nari mfite niyo gucaho nkirukanka. Ariko ubwo nkavuge nirukanka nibura nkagera hariya mu muhanda ndakomeza ngende wenda hari igimana iri bomfashe. Ubwo nashaka kujya he kwa mubyara wa mama wabaga mu Rwampara wenda bo baba bahari nkabahungiraho. Giye kubona rero muri ayo masaa 8 hizi uwo mupadiri wari ntuza wahariya kuri seti famiye haza uwo muyobozi bita ngo mwitaga nimba ari mutsinda shyaka nimba ari indi senibuka nabo bapolisi baraza. Icyo bakoze ni iki binjiye mu kiliziya bahagarara mu muryango wa kiliziya. Padiri wenyine afite urupapuro mu ntoki akajya asoma abantu barabasoma abantu basohoka bapakira imodoka ntumbaze ngo bajyaga kubicirayo. Birangiye nge namaje kubibona gutyo ngenda gutya ngenda nitsirita ku gikuta ngenda nci nyuma y'abantu ngenda nihishahisha ndavuga ntireka ngende nibura ninjire mu ntuza mwo hirya ndebe ko nibura wenda ho haba hari uruhengekero nta muntu uri bumbone ngo agire kuko insoresore bayemo bazikuramo abakobwa abasore babajyana. Noneho ubwo maje kugeramo hirya ninjira mu rwambariro rw'abapadiri ndagenda ngezemo nsanga harimo abandi bantu benshi bakomeretsa abo batemye abo barimo gupfuka bamwe kugira gute. Hari umugore w'umugabo ngo umugabo yari umunyamakuru ngo bamwitaga Kantano. Noneho umugore we yari arimo aho ngaho arimo gupfuka abantu. Noneho ubwo mpageze mbona abantu b'inkomere nyinshi zari zirimo
ubwo ndicara ndibaza nti Imana yanjye ubu ngubu nta muntu wo mu muryango ntaki ubu koko mwuka basi nibura mbure n'umwe basi nitunapfa dupfire hamwe birancanga ubwo ariko sinzi ukuntu nakomeje ndebareba gutya njya nabona mama mbona niho hari kumwe na musaze wo kwa nyina wabo uwo bitaga Karinda nawe yarari aho ngaho noneho ubwo ngubwo mba ndamubwiye nti ko mburi hano ati ndi hano ati mwana urahari ndahari ubwo turicaye twese ubwo urumva twari ku rugendo rumwe ubwo ariko ndangije namubwira rero mama njye hano sindi buhicare nimba uguma kuhaguma simbizi nibyo nsize inyuma ngaha byo birarenze ubwo mwari muri mu rwambariro rw'abapadiri mwo twari turi none ndangije namubwira njye ahantu sindi buhagume ndashaka uburyo kingiye nsohoka ngende atujye he ndashaka kujya Rwampara ati wa mwana ati wagiye unyumva koko kabyarawe ati wahagumye ahangaha basi tangije mu gihe tukibivuga abahaje ababikira batatu abakira baraza nanye ndabubwiye numvaga neza umwe umugiye kunyica ndamubwiye nti Masera ndati wampaye ku mazi yo kunywa Masera yaragiye asubira inyuma yazanye amazi mu gikombe arampanda nkweye majije kunywa ubwo ngubwo ati urumva umeze neza urumva ukomeye ndumva nta kibazo ati muzi nibera ati muze tugende ubwo ariko tuzi ngo batujyanye bahise batumanukana ariko bamwe bihambiraho barinangira banga kuhava naho mu kutumanukana batujyanye muri Saint Paul badushyira mu mashuri yarahari dusanga harimo abantu benshi bashyiragamo bagasana bari gusoka gutyo badushyiramo nta kwicara ko ari kurimo nta kugira gute kwari guhagarara n'abanyeshuri barimo n'abantu mbese harimo abantu benshi b'ingeri nyinshi badushyizemo barangije abamansera nabo binjiramo barafunga bafungiramo imbere abandi bafungira inyuma mbese amashuri yose yari yihishamo abantu benshi ariko iryo shuri twari turimo ryarimo abantu benshi ababikira barangije tujya twumva amasasu sasa noneho muri rwa rusengero mu kiliziya amasasu yatangiye kuvuga amwe mwavuye hahandi twavuye aho mansera bati ntimwumva abinange bakagumamo cyo nzi cyo barapfa ntago bari burokoke uko amasasu arimo avugamo ubwo twebwe urumva abantu twe kwabaye nk'ibiti nyine mwaho ngaho n'uburyo twari guhagazemo n'uburyo twari tumeze muri iryo shuri amansera bati rero musenga yanyu Imana yonyine nihirwe dukura aha ngaha ahantu twiriwemwo turaramo bukeye bwaho haciyeho nk'iminsi nk'itatu ni nk'itatu twari turi mwaho ngaho ntawe usohoka ntawe ugira gute ariko hakaba ababikira bari hanze bafite imbunda bari barimo basirikira muri make bari mu mutekano wa bene wabo noneho ubwo umubikira umwe aza kugira mu idirishya arembuza wabo amaje kumurembuza ni wamuhaga makuru araza aratubwira ati mutuze cyo nzi ko Imana irahari ubwo bari bazi gusenga nyine by'abagatulika bari barimo basenga abandi nabo basenga mu zabo umva nta kuvuga nta gucera nta kumirani mu mutima ubwo nyuma y'iyo minsi 3 ku munsi wa kane ari nimugoroba twumva amakuru umubikira yazaniye mugenzi we aramubwira atariko inkotanyi zigeze aha hafi bavugaga ngo ni inyenzi ariko yaraje aravuga tumva none ndangije birancanga ese ko bavuga inyenzi bakavuga inkotanyi ese inkotanyi bo ni bantu ki ariko ubwo nta wari ufite igihe cyo kubaza nta wari ufite kugira gute ariko nakomeje iryo somo ndifite mu mutwe ndimo nibaza ngo inkotanyi ni muntu ki abasirikare ba Habyarimana bavugaga inyenzi none abandi bari kuvuga inkotanyi ni bantu ki ubwo muri icyo gicuku nibwo twagiye twumva amasasu y'urufaya y'urufaya amwe ateye ubwoba ariko koko harimo naremereye hahandi wumvaga amasasu ukayumva nk'umuziki ubwo tugiye twumva kuri ya nzu twari turimo barimo barica ingufuri ubwo twese twahise twiyakira ko tugiye kujya gute tugiye kwicwa ubwo birangira intu z'urugi barukuyeho ingufuri bazivanyeho barangije bati musohoke turasohoka mu gusohoka ntago warebaga umuntu ngo umumenye muri iryo joro ntiwarebaga ngo ni muntu nyabaki noneho ubwo mu kudusohora baratumanura baducisha mu rutoki rwari ruhari baratumanura epfo turakusha umukepfo batwirukankana batwambutsa hakurya noneho baratubwira bati ubwo tubambukije mukomeze mugende muzamuke ntimutuze tuzamuka twerekeza mu kigo cya Jandarumuri noneho ari kumwe n'abantu twumvaga batavuga ikinyarwanda abo batujyanye badushoye ntago bavugaga ikinyarwanda ariko batubwiye ngo dusohokemo bavugaga ikinyarwanda tubwira ati muhumure ni musohoke turasohoka ubwo twagiye gutyo nabo babikira amashuri yose barayafungura dusohoka ubwo twasohotse twirukanka
ubwo mu kugenda baratubwira ati mugende muruhukire muri jandarumuri. Twaragiye tugera muri jandarumuri, tugeze muri jandarumuri dusanga harimo abantu batemaguye, abo barimo gupfuka, abo barimo kudoda, nuko ubwo urumva byari ibintu bikomeye. Tuhageze turavuga ati turi n'urwo rupfu rwacu, none se nimba twari twibereye hariya bakatuzanya ngaha muri jandarumuri, aho ntizimbagiye kutwicira bakaturangiza, ariko tugirirwa ubuntu dusangamo abantu bari bifitiye umutima mwiza, nta kibazo cyari gihari. Baratubwira bati mujye mwaho mutuze turebe aho biherera, bati gusa mutubabare hatagira umuntu ugira gute usohoka. Ubwo ahantu baduhishemo muri iyo nzu yari y'abasirikare. Mwabashije kumenya babasohoye? Abajije kudusohora abo bagendaga bavuga ikigande, bavugaga ikigande n'icyongereza, ntabwo twari tuzi ikigande, nta n'uwari uzi icyongereza muri twe. Noneho twe tugeze aho ngaho nibo badusobanuriye, abo basirikare bo bajandarume nibo badusobanuriye, batubwira bati rero ntihagire umuntu uza gusohoka aha tubashyize, mugume mwaha ngaha, mumenye ko bene wacu bamwe batazi ko muri mwaha ngaha. Tuguma aho ngaho, ubwo ngubwo bukeye mu gitondo cyaho amasasa aravuga. Yewe bararashe muri icyo kigo, bararasa turangije tuvuga tuti bya bintu no guhungira ubwaye mu kigunda. Ariko bure byabaye ngombwa ko duturumbuka turirukanka, uko twabanaga n'abari baturinze nabo birukanze, natwe turongera turirukanka. Mu kwirukanka nta handi twari bujye, twarongeye dusubira inyuma turamanuka, tugeze hasi mu Kanogo hariya umuntu uza ku Kinamba, turongera tuzamuka urya muhanda wa Kanogo, turawuzamuka. Mu kuzamuka tugeze harya mu Kanogo muri rompo tuhasanga bariyeri. None ko era abantu bari benshi nabandi bari mu kusinzi iyo baturukaga, tuzamuka muri urwo ruvunge rwabo bantu. Mu kuzamuka muri urwo ruvunge rwabo bantu dutambika urya muhanda wa Kicukiro wo hasi tugana mu ntuza, batubwira ngo ni mugende, batwereka inzira. Ntera hamwe twereka inzira ngo mugende, ngo muruhukire, ngo mureto hariya mu ntuza icyari kigo cy'abasirikare bigiragamo, ayo mashuri tuyajyamo. Ibyo naboneye mureto nta n'ahandi hantu nabiboneye. Mureto Kicukiro najyaga mvuga ni wenda cette famille nabonye ibyahabereye nibyo nagiye mbona mu nzira, nkavuga ni wenda nibyo bikomeye kurenze, ariko ibyo naboneye mureto byo byaragahomera muntu. Twahasanze abasirikare b'Abafaransa, tuhasanga abasirikare b'u Rwanda bahabyarimana, harimo n'abakongomani, harimo abandi ngo nimba barabitaga nimba abamenware memoire. Urumva hari ingeri nyinshi, hari na bariyeri. Noneho tukimara kuhagera abasirikare baraza, ubwo baturundamo nyine ku bwinshi, baturundamo. Bamaje kuturundamo umwe ahita avamo, yari umusirikare wambaye amapeti ku ntugu, abaratambutse aragenda avugana n'abandi. Ndimo ndabareba ariko ndavuga n'aba bantu nta keza kabo, abantu nimba bateye iwacu bakanyicira abantu banjye, kandi mu nzira aho nagiye nyura hose nkajya mbabona barimo bica abantu. Ubu twebwe nta mahoro kuba badushyize aha hantu, mbese imitima imbana myinshi, numva icyo gukora mbese ndakibura. Ndangije ndareba ndeba abantu bahari bari benshi pe. Ubwo aho mureto Kicukiro mwahageze muri nkabangahe ugenekereje cya kivunge cy'abantu mwari kumwe? Cya kivunge nabashije kwibonamo turi abantu babiri, abandi bose bari abandi sinzi nimba barabiciye mu nzira, nimba nabo barabashije kurokoka, ibyo nibyo ntamenye. Ariko mureto nisanzemo turi abantu babiri, abo narinze, abo twari kumwe muri rya shuri, twisanzemo turi babiri. Noneho mu mama mpita ndamubwira nti rero mama, ndati aba bantu nta keza kabo, aba bantu bahatwiciye abantu babamaze, mwe bari kugenda bica abantu mu mayira, none uri kumbwira ngo tuguma hangaha, kuduha ikihe cyizere cyo kuguma amanga, ntubaraje nabo batwicire maha. Uko nakabitekereje, uko nakabivuze, wa musirikare uko akagiye akavugana na babandi, twagiye kubona tubona abazungu bari bahari barikuye. Uwari ufite imbwa yahururanye nayo abayuriye imodoka, undi hari undi w'umumama abateruye ipusi abayirukankanye nayo. Tugiye kubona tubona babandi b'abakongomani bari bafite ihene, nimba bari bagiye kuzibaga ntubimbaze, baba barazifashe bazipakira iki, bazipakiye imodoka. Tubona imodoka zabo ziri kwikura zirukanka. Aho ngaho ku mureto ako kamwanya hahise hizira icyo bise abasirikare, hahise hizira intera hamwe zambaye imyenda ya Emerenide nyinshi zaraje, imodoka ziramena. Tangije ndavuga nti rero ngirwa mubyeyi, ubwo amapusi bitwariye imbwa zabo, batwaye izo mbwa zabo bari bafite aho ngaho, n'amatente babagamo yasigaye aho ntayo batwaye, bo batwaye ibyabo nyine, batwara izo mbwa, batwara intuza, mbese baradutereranye bahita bacaho baragenda. Urumva ntawe wo kuturengera twari dusigaranye, nta n'uwo kuturinda twari dufite. Ahubwo icyadutunguye twagiye kubona tubona abasirikare bahabyarimana, tubona bateyemo, abajandarume bateyemo, intera hamwe ziteyemo zambaye imyenda ya Emerenide, ziri kugenda zivuza amafirimbi, bagenda bakoma n'ingoma. Tugiye kubona tubona baragose hano, barahagota. Muri kwa kuhagota mpita mbwira uwo mumama nti rero kugira ngo ahantu tuhave
reka nkwereke. Nahise mubwiye nti ngwino nkwereke. Twahise tujya mu nguni y'inzu twigira mu nguni. Niba natwika baratwika nyine, ubwo baraza batwika kuko ubwo bo baje bavuza amafirimbi. Mu kuvuza amafirimbi habanza ho gatoya bataratangira kurasa, hahise haza intera hamwe bitaga Kivumbi. Kivumbi ndibuka ko bamuhagaritse mu kibuga, hari abantu bari mu kibuga ko bamwe barabonye bahita bihindiramwo bajya kwipanga mu nzu mwe imbere mu mashuri. Noneho we araza hagararamwo hagati, bamuhagarikamo aho hagati. Kivumbi barangije nibuka ko bamurahishije, yari umusirikare wo kwa Habyarimana, aramurahiza aramubwira ngo nimba utari umututsi turahirire ubitwereke. Arangije arababwira ngo ngewe ngo ndi umututsi ariko ntago ndi umututsi w'umusigano. Niryo jambo yavuze nibuka ko ryanguye mu gutwi, ngo ni umututsi ariko ntago ari umututsi w'umusigano. Arangije bati ngaho bitwereke, bahise bamuhereza imbunda. Kivumbi yahereye ku mwana we w'amezi 9, kuko nibuka ko uwo mwana byanze bikonze yari mu mezi 9. Wumve ko abantu buriya mu mitwe y'abantu haba harimo ibintu byinshi. Yahise yica wa mwana, umwana we yibyariye man arimo amusekera pe. Ibaze kugira ngo ufate umwana ujye udunda, ufate utuguru ujye ukubita hasi. Akana yakubise hasi 3 biya birarangiye. Ahita akurikizaho abandi 2 biwe bitambambuga yari afite. Abo nabo abarangije. Ni isasu ntago yiriwe avuga ngo aragira gute. Akurikizaho umugore we, ahita akurikizaho nyina na se na bene nyina. Turimo tubireba gutya, abantu babaye nk'ibiti. Amaje kubica bahise bamuhiki, bahise bamwambika igishati cya Emerenide, bamuhereza ipantaro ya Emerenide ahita arambara, bahita bamuhereza amasasu n'imbunda. Ebuka ko ikintu za kimwe bahise bakimwambika gutya, igisheni cy'amasasu, ikindi nacyo bakimwambika gutya bakibuhanyije, bamuha n'imbunda intuzana za grenade, ashamika kunuza bamuhereza imbunda. Icyakurikiyeho abantu batari biteguye muri make nuko hahise habura urufaya rw'amasasu n'amagrenade. Mbese buri musirikare icyo yari afite cyose yahise agikoresha ubwo. Noneho uko umuntu wari umaze kwiheka, urumva nta kindi yari asigaje, kwikora mu nda, nta wundi muntu yari gutinya. Kuko uwo Kivumbi najyaga mvuga inti wa mana we n'uwamunyereka hariya akambwira ati ngwino ushinje Kivumbi. Naravugaga inti Kivumbi uwamuhagarika hariya nahita mvuga inti Kivumbi yakoze amabi pe. Umva habayeho kwica, ubwicanyi bwica, umva bw'indenga kamera aho ngaho kuri Leta. Ubwo ngewe ariko ubwo nabonye bimeje kumera gutyo, ubwa bwenge ntumbaze ni nk'Imana irinda umuntu. Nahise mfata wa mu mama turirukanka tujya mu nguni y'ishuri. Kujya muri ya nguni turimo turakwepa amasasu kwaca mu birahora, amenagura ibirahora, tubagura ahantu hose. Twe twagiye muri ya nguni dukurura ibimatera byari bihari tubyegekaho. Nibi ibintu bya ekara by'ibintu byazaga by'amasasu byaheraga muri za matera. Nyuma twumva bisa n'ibyeyurutse muri kwa kweyiruka rero. Nararungurutse gutya mu ntuza nkuraho ibimatera ndegura ndunguruka gutya. Numva umwari maravuga ngo sha ngo murebe neza nimba nta barimo bagihumeka. Ubwo abagihumeka barebaga abagifite umwakuka nabo bakajya gute bakabica bakabahorahoza neza. Nuko gezaho numva umwaravuze ngumva avuze ifirimbi, ngumva sha ngo muze tugende ngo akazi turakarangije. Ubwo basohoka ubwo ariko ndimo mbareberera mu idirishya, basohoka ubwo bagenda uko bagafasha inzira bagenda. Nahise mbwira wa mama ntuzi n'ibindi kwenda twigendere. Atoye ati baracyari hanze, ati baratwica. Twarabiretse ntitwagenda. Mwebwe aho mwahakize muto, aho ngaho ubwo wumva nyine twagumiyemo gutyo, tugumamo. Nta muntu watekerezaga icyo kurya, nta watekerezaga icyo kunywa, ahubwo baravuga guti Mana mfasha mbone ahantu nahava amahoro. Noneho haciyeho iminsi 2. Ubwo twari turimo turwana n'imbwa zirimo ziza zirya abantu barabica. Ubwo urumva muri uko kwica harimo nabagiye basimbuka bagahunga. Abo basimbukaga babarashe, abo bagiraga gute. Noneho mbwira uwo mubyeyi ndamubwiye nti rero reka turebe uburyo ki natwe twasohoka mu hano twigendere. Kwari guca mu mirambo, urwana nayo wihigi kuyigizayo, ushaka ukandagira hakaba bukandagiye gwahita ukagenda. Noneho ubwo urumva nta muntu wari ukiri mu muntu, abantu bari babaye nk'ibishishungo kuntu. Ubwo mama namufasha akaboko turasohoka. Nta hamwe yihekuye yari ikira. Bari bagiye nta bantu bari bagihari. Ubwo urumva bari bagiye kwica abandi hari wambaza, ubwo nibyo bari bagiyemo. Ko ntago wambwira ngo baragiye baricara, barakomeje bagenda bica abantu. Noneho ubwo mu gusohoka twagiye kubona tubona muri wa muhanda uca imbere y'ishuri haciye hari abantu benshi, ntumbaze iyo bari bavuye barimo birukanka. Muri kwa kwirukanka kwabo twabirukanse mu nyuma.
twagenda natwe twirunda muri cya kivunge tubirukanka wa mama ati waje tukicira inoya ngwino dukurikira abandi niba pfa natwe turapfana nabo muri kwa gukurikira baba naho baraherekejwe inyuma hari abasirikare n'interamwe zibaherekeje twere nabyo twari tuzi ubwo tuzamukana nabo turazamuka baratubwira ngo nimuze ngo tubajyane ngo kuri stade ngo ntuza hari ya Nyanza ya Kicukiro nkibaze ntese stade ko nzi ko iri ku Mahoro ahandi turi kujya kureba stade niyo bati nyine hari haruguru hari ahantu tugiye kubajyana tube tubashizeyo koko nemere pe ngende njye hari ahantu nereka reka aho hantu ntabwo nanahazi inganze nshakisha uburyo nisubira seti famille ako buriya nabwiye uwari umpagaze iruhande yari umusirikare ndamubwiye ko ndi gushaka kujya kuri toilette waretse nkajyayo ngo ngaho ngo genda buriya ni Imana izarokora umuntu ngo ngaho ngo kari nturenga aho ngaho ni ubwo nagize gutya abandi inyuma nabo bari kugira mbese ni nkaho bari nk'isheni abantu barimo bazamuka ariko abandi bahagaze nk'isheni noneho ubwo ngubwo uko nakagiye ambwiye ngo kani nturengaho ubwo namanutse gutyo mpita ngorombyura muri iyo nzu manuka muri ibyo bizu basenyaguye uko nakamanutse ngiye kubona mbona nguye mu marimbi hepfo ubwo muri kwa kugwa mu marimbi naranduye umusaraba nibuka ko nafashe umusaraba ariko nta kenge nayo ifite kukuvuga ngo reka ndandure wa musaraba nk'Imana ijya kurokora umuntu uko nakawufashe nawufashe nkwirukankana mu kwirukanka nazamutse harya mpingukira harya igikondo nibuka ko nageze igikondo hafi na gereza hameze nabi hari imbwa ziri kurya abantu bimeze nabi noneho nigiye imbere mpasanga umumama yarameze nk'umukongomani tangije ndamubaza nti yewe hano wandangiye inzira ati suri kujya seti famille ati baba we ati yemwa uraca he urajya hehe koko ati barakwica none se ni wowe ko bandi nabonye bahunze wowe kuri hano ati yewe ati sindahunga iki ati nge nta kintu ndi guhunga ariko ati aho bari guhunga bafite ibyo barimo bahunga ati nge sindabahunga iki ubwo ndangije arambwira ati ngwino nkwereke inzira ubwo yancishe mu tuntu twe tuzu agenda agorombyora ufite ntago nigeze nkurekura habe na gato narakomeje ndawufata hambwa ati surwo ruti warujugunye noya ntago nkujugunya iki giti ndacyitwaza naho ndi bugere hose kirishobora kundengera ubwo ko nakamanukanye na cya giti cyanjye yarajyana ngiye kubona mbona mpingukije hano hasi kuri malaria arambwira ati ahangani kuri malaria atishakisha uburyo ki uri bucemo hano muri izi nzu za hano hanyuma ugenda urahita uhinguka muri seti famille ubwo ntangije navuga se ahantu ariko mbwira ko nyura ubwo urumva ko ni mu Kiyovu ndavuga ahantu simpazi ariko ndangije ndavuga ni ntambika kagahanda kakaburimbo gashobora kwarwa nko gupima ikirere urumva nta muntu wari uzi mugi ngo aravuga ati uyu ndawukamiritse ndajya ariko napimye ikirere ndavuga ni ntambika uyu muhanda urampingutsa mu muhanda munini uzamukujya kuri seti famille wona ari inkuzi ngiye ko mbona ngarutse hahandi mu Kanogo muhageze sanga ya bariyeri hirundiye icyo bisaba barunza amasitera agereye aha ngaha imbwa zirimo zirakurubana ziri kurya ndangije ndavuga Imana yanjye uba ahantu ho ndaharenga gute ariko nkareba yari imirambo irunze ariko noneho mu gihe nkirimo njijinganya ndi kwibaza nicara muri borodire gutya ndimo ndunguruka ngo ndeye ko hari umuntu uri kuri iyo bariyeri naho bari hepfo bari baracukuye ibintu by'ibyobo bajyaga bajyamo bakajyamo bakikinga ubwo bo bagacunganwa n'uri buze bari bameze nk'imbwa zirekereje ibyo ziri bugire gute ziri burye noneho ndangije ndareba ndavuga ko se wamana ko ndira nta muntu uhari ubundi nakugende ndi gutinya iki hahita hamanuka ikimodoka bitaga ngo ni twanyaga tuzita Nissan kibikamyo nyine kiramanuka kiza kije gupakira noneho ubwo hari gatripurari yari haparitse uko irimo iyora abantu ishyira mu ntuza ishyiramo ya mirambo mu ntuza mu modoka ngo barabajyanaga bakajya kubata muri Nyabarongo niyo makuru nari mfite noneho ubwo mbonye ko kirimo gipakira habamo guhita nturumbuka ndirukanka nzamuka wa muhanda nguzamuka ari ku mirambo ari imirambo guhera harya mu Kanogo yari imirambo uko bicaga bagendaga barunda gutya bagerekeranya amasiteri kuzamuka kugera kuri seti famille yari imirambo gusa ndagenda kubera y'Amana nageze kuri seti famille ntagira nta muntu mpagaritse nta n'umuntu mvuze noneho masanga bariyeri nkufite noneho nkihagera neza gutya ku gahanda kajya muri Saint Paul na seti famille ndahagarara uziko hakameze nk'akantu k'akarompo ndahagarara naho umusaraba noneho interahamwe yari iri hepfo yambaza ngo niko muko nguvuye ntimvuye hano hepfo ngo yehese nta hano hepfo mu Kanogo ngo none suri kujya nti hano ku seti famille ngo hariyo bene wanyu se ni barahari arahagije ati none sicyo ufite ni igiki ni umusaraba ngo jyana uwo musaraba wawe ngo gendana n'umusaraba wawe ubwo arandika ndagenda nkinjiramo sanga noneho
barishe baragenda barica nta n'ahantu ho gukandagira hahari. Nje ndavuga se ubamana uba ahantu ko mpageze ubu ndi mu biki ubundi ndi gutekereza ibiki mbona none nta n'umuntu n'umwe urangwa kuri cette famille ahubwo icyari gihari ni imirambo yansanganiye. Ndangije ndavuga intoya ubu ndagiye ndikona nta bantu bari gukoma mu nzira nta n'ikindi kintu akanigendere ariko ubwo hakomeje nje ndazamuka noneho ngo ngere hano no kwa Rubangura uziko harimo agahanda kamanuka kakajya ku isoko aho isoko ryabaga hari ko polisi yabaga hepfo harugura ari isoko. Nkihagera mpasanga bariyeri hari neza urana hari agahanda kazamuka guke kuri nakomati hari nakamanuka kajya hepfo muri gare aho hantu nahasanze bariyeri. Ubwo niho naye ngiye guca mvuga ngo nge Rwampara n'ubundi ngifite umugambi wanjye wo kujya he kwa Marume Rwampara aho ngaho kwa data wacu. Nkimara kuhagera ntisangira icyo bitaga abapolisi ba komine barahari mpasanga interahamwe mpasanga abasirikare mpasanga abasirikare bari ukubiri hari abo bitaga ngo n'aba PM hari n'abajandarume bose barahari. Niho nkihagera bati hagarara hugeze ndahagarara zana ibyangombwa ntabyo mfite nguko ngana uko ntago ndafatiranga muntu ngo none uvuye he urajya hehe ntimvuye hano hepfo kuri cette famille ndimo ndajya Rwampara kwa data wacu. Barangije barambwira ngo kwa sowanyu yitwa ndi mbabwira amazina ye. Barangije barambwira ngo none se ngufite ikizere yuko ahari nuko bambwiye ikizere se nakibuzwa n'ikise kukigira ntarahari ntaho yagiye. Barangije ngo ugiye hari hirya ho gatoya. Barangije ubwo uko bakambwiye ngo ugira hirya ho gatoya naramanutse njya kuri iyo nzu n'ubu iyo nzu iracyahari nta wayishenye iracyahari. Iyo nzu ibyo nayiboneyemo Imana yonyine niyibisi. Narahageze abapolisi babiri bashoreye ba komine hahita amanuka abajandarume ntibuka umubare wabo bari benshi. Nkimara kuhagera bahise bambwira ngo kuramo imyenda tukurongore. Aho hantu ntacyo gukora nari mfite nta abe na namba nari meze nk'igiti. Ibyo bambwiraga narabikoraga. Sinakubwira ngo abantu bansambanyije icyo gihe ndabazi ntabwo nzi umubare wabo pe ntago nkuzi nabo nkubeshye nkubwiye ngo ndawuzi kuko bari benshi. Ariko yamana kuko icyo nari nabwiye ko ngomba gusambanywa buri wese akinigura igikurikiraho bagahita bagira gute bakanica. Noneho ubwo icyarangiye urumva abantu tazi umubare uko bangana n'abajandarume aba mbere babanje n'abapolisi ba komine bahita gasura kwibaye hakaza abandi. Ubwo urumva kwikuraho ntabyo nari mfite muri nge nta n'ikitekerezo kindi nari mfite usibye ko nari napfuye byarangiye. Noneho hahise ni nk'Imana yashatse kugira ngo hari indokore ko hahise hagwa igisasu giturutse numvaga barimo babivuga nkabyumva mu marembera ngo inkotanyi ngo inyenze ngo zirijari ngo none ngo nizo zirimo kubarasa. Ubwo bahise bakubita igisasu kinini ubwo ko cyagakubise bahise bashwanyuka bose barirukanka. Ariko hagaruka umwe inyuma agarukaje kugira gute kundangiza. Ubwo mu kugaruka nari nahagurutse ubwo rero nahagurutse mfashe ku gikuta cy'inzu kuko nako kazu n'ubu njya mpagera nkakahasanga. Icyo yakoze nicyo ahise ndasa muri kwa kundasa yandashanga aho ubu ngubu ngira mu igisasu hano. Ubwo bahise bandasa ni inkovu bakakagurukanye n'ikimuga ngendana muri kwa kundasa byahise aho kugira ngo rifataha ko nahise ngenda gutya nsa ndi kudandabirana rihita rifatamo hano mu mayasha. Ubwo yagiye we azi ko yagize gute yandashe byarangiye. Ubwo nagiye namanutse neza nicara muri yanguni ngumamo amasasa arakomeza aravuga kugeza ubwo byageze aho biratuza. Niriwemo ndaramo namazemo nk'imisi nk'itatu. Muri ya minsi 3 ni nk'Imana buri yiragira umuntu nta kurya nta kunywa uko navuyemo nanjye sinamenya ngo nakubwira ngo navuyemo nte. Ubwo navuyemo numva mikoro irimo kuvuga ngo babahaye ngo ni banavuga ngo babahaye ngo iminsi 3 ngo inkotanyi zabahaye iminsi 3 ngo kuba bagize gute bavuye mu mujyi wa Kigali. Ubwo iryo tangazo ryumva ririmo gutambuka numvishe yarimo gutambuka arimo kugenda barivuga ntangije ndavuga kumva uyu mujyi uracyarimo abantu inganze nkwereke. Ubwo nagiye nsodoka buhoro mbona igiti cyari gihari ndagifatanye na nkicumba umukobwa muzima ngenda gutyo ndamanuka nsubira hehe kuri cette famille.
ugendana na ya nkovu yawe cyane ne cya gisebe cyanjye urumva mu minsi 3 amaraso yari amaraso byarafatanye n'imyenda ubwo hagenda ngewe muri kwa kugenda rero naragiye urugendo rwanjye ndarukomeza ndagenda njya kuri cette famille muri kwa kugera kuri cette famille mpasanga abasirikare hari bariyeri y'abasirikare muri kwa kuhasanga bariyeri y'abasirikare ubwo ngubwo njya muri cette famille nsangamo abandi bantu nibwo habayeho guhungana na babandi hahunga ngewe ntazi yo nerekeza ntazi niyo mva ntazi niyo njya nguko urugendo rwanjye rwagenze mumakomera kandi komera Imana yaduhaye igihugu cyiza byabaye ntago bizongera komera hanyuma rero uvuye aho ngaho komera ntago byoroshye ariko komera uvuye aho ngaho uri kugenda wicumba icyo giti ufite igikomere cy'isasu mu mayasha wasambanyijwe umeze nk'uwishwe warokotse ute inkotanyi mwahuriye he ubuzima waje kububona gute ubwo twavuye kuri cette famille noneho ngeze kuri cette famille nahasanze abandi bantu benshi bari bahari bakajya bayishyira hanze kugira ngo binjire mu kiliziya ngo ninjiye mu kiliziya abantu sinari mbazi ubwo haza abantu nimugoroba baravuga bati itangazo ryatambutse riravuga ko mugomba kugira gute gutanga umujyi mukava mu mujyi mukagenda mu gitondo cyaho hamanuka radio Rwanda icyo gihe hamanuka iyo bitaga RTM amanuka sari radio zari 3 bagendaga bari bagenda bavuga bafite bya mikoro ziri kugenda zivuga ngo abantu nibahunge ubwo mbona abantu igihiriri cy'abantu kiri kuzamuka kuri cette famille igihunga haruguru ya cette famille hari inzu yari y'abafaransa niho abafaransa bakoreraga barimo bafotora bari no gukamera burani bari n'abantu babitsa amafoto menshi n'amashusho menshi y'ibyabiri mu mujyi wa Kigali abafaransa n'abambere noneho mbona abantu bari kuri etage ku nzu hejuru barimo barafotora nanjye ndavuga ntese ko bavuze ko abantu bose bava muri mujyi wa Kigali nkambona bari abo bagihari noneho umuntu ahita arambwira ati bariya ni kuri ambasade y'abantu z'abafaransa ubone igihugu ni cyabo barajya hehese ubwo niba bishaka baranahunga bo bafite imodoka ubwo mu kwirukanka twagiye uko ngendana n'umuntu ari mansindagize yari umuntu w'umumama sinimuzi nayo ntiyaranzi turagenda twaciye hano umuntu uza hano ku Muhima kuri gereza batumanura harya cya hafi twamanutse cya hafi nibuka ko twahingutse hasi mu Gatenga dufata hejuru Kimisagara batuzamura Kimisagara tugeze Kimisagara hejuru nsanga hari urugo rwarimo abantu bamaje no gukama amata kiri mu bicu bari aho ngaho ndagenda ndabegera ndavuga mwampaye amata yo kunywa amata barayampaye ndanywa muri kwa kunywa ngiye twumva amasasu aravuze twumvisha amasasu ndavuga nti byanze bikunze kuko buriya twari tuzi gutandukanya ibintu ko urumva muri icyo gihe izo nzira zose twacagamo twari tumaje kumenya gutandukanya amasasu y'abasirikare ba Habyarimana n'abasirikare b'inkotanyi none ndangije ndababwiye ariko ayo masasu ntago arayo kwa Habyarimana ayo masasu nayo y'inkotanyi mureke rero mbabwire mbwira abo bantu twari kumwe mureke rero mbabwire mureke tujye muri iki kizu mureke mukomeze mukurikira abantu mushobora gupfa mureke twigumira aha ngaha narangije bati nta muntu waguma ngandi tugiye gupfa ubwo twamanukanye uko dukosha umuku musozi kwari ukwicara kwamanura ikibuno dukosha umuku musozi duhinguka hano hasi ku giti cy'inyoni ari ukumanuka umusozi ukamanukana n'ibuye rikakumanura rikagushyitsamo hasi turahamanuka umaje kwamanuka bati mutambike uyu muhanda tubona abantu bose bari gutambika umuhanda uri wo mu Nzove ngeze mu Nzove ndebye bihari ndavuga ntoya ibi ntago byavamo ako baranarakase nasubiye inyuma nsobire inyuma ntago ibintu rwose reka hari hapfuye abantu
abandi imodoka ziri munsi y'umukingo zirimo abantu n'ikindangije ndavuga ariko se noneho aba bantu bite byanyu ko mwavuga ko ari inyenzi ziri kwica abantu kandi nka mbona abangaba ari abasirikare n'ikindi n'abaturage bimeze ko nazo zahageze ubwo niyumvishaga ko nyine zidahari ziri muri uyu mujyi wa Kigali ariko buriya byarangiye mbwiwa mu mama rero ngiye gusubira inyuma ati wa mwana urasubira inyuma urajya hehe urajya inyuma barakwica buri Imana ni umukozi w'umuhanga naragiye mfata inzira nsubira inyuma mama ndamubwiye ntiwe komeza ugende nanjye ndakomeje ngende ngiye gusubira inyuma paka kandi ndasubira iwacu ku ivuko ngiye ahantu muri kunjyana simpazi gusa ubundi mo ndajya hehe ubwo ngeze imbere usanga bariyeri imeze nabi barampagarika baransaka bati irangamuntu ntarangamuntu mfite barangije arambwira umwahita arambwira ngo jya hariya ku ruhande ubwo njya ku ruhande aho bari barunze abandi bantu bagomba kujya kwicwa ndagenda ndahicara hanyuma narabwira ko ubundi mwabagabo ko mwanshize aha ngaha ngo nicara aha ngaha ubundi murampora iki batari ku bundi wowe tubwire ko udafite irangamuntu bati wowe uri inyenzi hanyuma ndababwira inyenzi se ko mwavuze ko zigira amatwi atendera zikagira n'imirizo hano umurizo muri kundebana hari amatwi murimo mundebana ariko nshinze urubanza mu guteta mu bintu bikomeye nshinga urubanza ariko buriya abagabo twaraburanye hanyuma ndababwira ngene nimundeke nigende bati ubundi ugiye hehe ngiye nsubiye iwacu ngo iwanyu ni hehe ntiwacu ni Ikinyenya ngo wanyu ni Ikinyenya ngo ngo ngwino ngo fata inzira ugende barambwa bati fata inzira ugende ariko buriya narakomeje ndaza ngeze hano ku muhanda utambika ujya mu Gasyata urumva ko narigeze muri Nyabugogo hagezeye baba we mbega amasasu we umva nahaboneye amasasu ndagenda niryamira mu muhanda neza mo hasi muri borodire ndaryama amasasu yamaze hari nk'amasaha abiri urugamba ari urugamba mbese ibyo nasanze mu mujyi wa Kigali byo byari bindi amasasa arimo avuga abantu bagaturumbuka uwirukanse ukabonera amufasha guye hariya ugize gute hanje ndavuga Imana ni wowe ukundengera ukankura aha hantu ese ubundi kuki ntakomezanyije n'abandi nkavuga ngo nsubiye iwacu ubundi najyaga hehe ubwo nimo ndibaza ndikugisha imitima inama ariko bw'icyakurikiho niki n'ubundi sinaretse intego yo kuvuga ngo nsubire iwacu reka da narakomeje fata inzira ubwo ngeze muri Nyabugogo sinzi inzira iri bunzamure njyana seti famille sinzi uriya muhanda wo hasi ngeza ku Kinamba kuko yongera ku Kinamba no guhita menya inzira ingeze iwacu reka da nifatiye umuhanda ujya hehe ujya mu Gasyata ngo nigira imbere mpasanga bariyeri mpasanze mbona abasirikare simbazi hano abasirikare ndabareba ndabitegereza noneho nkabona bari gushyira abantu ku ruhande bashyira abantu ku ruhande ngo mujye ku ruhande mbona bicaje abantu benshi nanjye ndagenda ariko buriya nicaye muri bantu muri kwa kwicara muri bantu mbase umuntu umwe wari uhari yewe ese mumaze igihe kingana iki hano batiye bati tuhamaze umwanya none se ko mwicaye hano ati yewe ati se ni inkotanyi turi kumwe ntinye none se ko ndeba ari abantu bati ni abantu nese nibambwiraga ko zigira imirizo n'amatwi atendera ati reka ni abantu ntibakubeshye mwari hehe hano mu Gasyata neza hafi n'ahantu hari amantu nabonye barahashyize hano hafi n'uruganda ubwo batwicaje muri icyo kibuga tuhicaye haciyeho umwanya haza imodoka za gisirikare barangije bati mujye muri izi modoka badupakiyemo muri kwa kudupakira yakumva numva ku cyombo barabwiranye ngo imbere ntago ari heza naho imbere ubwo bari bagiye kutujyana bari bagiye kutujyana ibyumba bati imbere ntago ari heza ubwo mu kutubwira ko imbere atari heza rero habayeho icyo kagikone tubona abasirikare baciyeho bari gucaho ku bwinshi bari kugenda n'amaguru birukanka barangije bati mumanuke muri za modoka tuzimanukamo imodoka zisubiriye umujyi ubwo natwe dusubije muri cya kibuga bati muhumure mwebwe ntimugire ubwoba ijambo nzi nuko batubwiraga ngo nimuhumure ntimugire ubwoba ubwo bisheje ku kagoroba batubwira ati muze mufate inzira muze tugende badutambikije umuhanda wose ibaze kugenda uriya muhanda ukawugeza Nyacyonga n'amaguru bamwe bari imbere abandi bari ku muhanda abandi bari inyuma ubwo bari abantu benshi bagera nko mu 100 baradushoreye batugejeje harya Nyacyonga badusubiza inyuma bati mwe muretse ubwo kwari kubanza kujya kureba iki inzira ko ari nzima ubwo mu kugera imbere rero hari isaso riteye ubwoba barangije baratubwira bati mwebwe mujye impande badushyiza munsi y'ikintu cy'ikizu cyari gihari bati mujye aho ngaho ntimujye mu nzu imbere mujye inyuma y'inzu kuko ubwo baratubwira bati bikomeye wahita uturumbuka ukirukanka batagutsinze muri iyi nzu ubwo tugiye mwaho tuhigiye igisirikare batwumvisha uburyo ki tugomba kwirengera ubwo twicaye aho ijoro ryose imbeho yose turi aho ngaho bwadukereyeho nimwe iravuga da mu gitondo cya kare barangije bati muze tugende
dukomeze ubwo turakomeje abo twari kumwe si bo bari bahari haje abandi bati muhoshi tugende uko bavuganaga ntubimbaze ubwo tugeze imbere hari umuntu twari turinganiye neza n'inkambi y'abanyabyumba yahabaga ubwo ya nkambi ubwo habaho ikintu cyitwa amasasu habaho kurasa koko bararasa muri kwa kurasa ubwo akaba n'umuntu umwe bari bahanganye nawe uwo muntu umwe rero baratubwira ati mwe muhumure ntimugire ubwoba ariko byarangiye wa muntu bamushyize hasi barangiye batubwira ati muze murebe umuntu wari wabatesheje umutwe yari umugabo warebaga gutya ukabona n'ubundi aracyakureba kandi yapfuye nibuka yuko yari umugabo w'igihinza munini wubatse amaboko wubatse igituza munini kandi muremure yari ameze nka Goliyati bajya bavuga muri Bibiliya noneho umugabo wanamurera nawe ubwo ugahita wirukanka kandi umuntu yapfuye ndababwiye ntariko uyu muntu ni muzima batereka ariko umuntu yapfuye nuko barangije bati mutambuke mugende nta kibazo ubwo twaragiye turagenda tugeze Rusine ariko buriya Rusine yabaye inzira yo kongera turagaruka ubwo Rusine ni ukuvuga ngo bahageze ari urugamba noneho rukomeye rw'abaturutse ibyumba barimo baza muri Kigali noneho n'abavuye Kigali nabo mbese basa naho bahuriye hamwe ubwo ahita bo bagira gute badusubiza inyuma turagira tugaruka inyuma ariko bara mu kugaruka inyuma byabaye ngombwa ko twageze mu nzira dukubitana n'imodoka badupakira imodoka batujyana Indera kuri komine ngaho ahantu narokokeye ngaho ahantu nageze rwose ndatuza mpageze mpasanga abagenzi banjye duhuje ikibazo twasangiye inzira y'umusaraba ngaho ahantu nageze mbese dusanga abantu baduhumuriza baratuganiriza bakaduha amazi batwitaho baduha icyo kurya baduha icyo kunywa naho ngaho mbese nakubwira ngo nicaye numva ndatuje nubwo nayo nifitiye ibisebe byanjye nagendanaga nabyo niki abantu banyinuba bagira gute ariko cyo gihe narahageze ntawo kunyinuba wahabaye ahubwo habayeho bukumfasha banshakira ubufasha bwo kugira ngo barebe uko bagira cya gisebe no kunshakira imyenda yo kwambara kuko indi yo yari yarabaye ibuzwa inyo ziri kugenda zitakara urumva ariko nimba hari inzira twanyuzemo ikomeye niriyo yego mugira ngo wenda turebe kuva icyo gihe umaze guhumurizwa inkotanyi zimaze guhagarika jenoside turebe hagati y'icyo yo nyuma ya jenoside n'ubu ngubu turacyari n'ubundi muri ya nsanganyamatsiko yo kwibuka twiyubaka hari ugukira ibikomere hari inzira yo kwiyubaka ikomera cyane nibirebire ngira ngo iyo nzira urwo rugamba rwo narwo ngira ngo nirwo ugiye kutuganirizaho gato ntabwo byoroshye nabayeho mu buzima bukomeye kandi bubabaje tabireba gutya ariko nshima Imana kuko ndakomeye kandi ndiho ndahumeka Imana yangiriye neza impa abana ndabafite hari benshi batakiriho hari abagiye hari ababuze abana hari abagize gute ariko nasabye Imana ndayibwira Imana rwose pe nta muryango famiye uzi ko byagenze ndakwinginze mpa abana nimba hari ikintu cya mbere cyabanje no kunkomeza nuko nabonye abana banjye nibo nshuti zanjye nibo bavandimwe banjye nibo bantu banzi tubasha kuganira nkumva ndakomeye muri njye ariko noneho rero aho nibuka ko turi Indera twaricaye twari turimo tuganira n'abasirikare nyine turi kuvuga ku mateka ntababwiye ntimureke rero mbabwire ngewe ibintu byaciye amarenga kera ahubwo ngewe sinamenye ngo bimeze gute ntuzi ko mu ishuri hajyaga baza bakatubwira ngo abahutu hariya ngo abatwa hariya ngo abatutsi hariya ariko muri icyo gihe ntabwo ngewe nari nzi igice mperereyemo ko nibuka ko hari igihe nigeze nkubitwa ku ishuri barankubita amaguru impfundiko ziragenda ziba umukara barangubita ikibuno kiragenda kirabyimba kingana umusozi nzizi iki ko ntazi n'ubwoko bwanjye kuko barampagurukije urabona ko iyo mwiga mu ishuri uba ufite inshuti zawe mukundana muba muri aho mwumvikana ariko mbonye aho mugenzi wanjye agiye nanjye njyaho hari umusaza bitaga Tadeyo Rukubayihunga uwo musaza Tadeyo nta muntu utamuzi
na ba mama yarabigishije. Umusaza yarampamagaye arambwira ati wowe Chantal vayo hano ndagenda. Ati niko sha. Ati hari ugiye ni hehe? Nese nimwavuze ngo abahutu kwabo abatutsi kwabo n'abatwa kwabo. Nyine ngiye aho nanjye inshuti zanjye ziri. Ngo hari asa ni ngurarebye ngo usanga cya kicura ari cyawe. None se nari kujya hehe? Ngo ari kujya mu batutsi bene wanyu. Abatutsi ni iki se? Abatutsi ni iki? Napfuye kumubaza ngo abatutsi ni iki? Yarankubise. Uwo musaza yarankubise. Inkone yankubise na n'ubu sinzazibagirwa. Ko njya nicara nkazibuka. Musaza yarankubise arambwira ati ushaka kumenya umututsi cyari cyo ndaje noneho nkwereka umututsi wari we. Yarankubise umva ngeze aho ndavuga intare ko se mana yanjye. Akajya mbwira ngo ninjyame ku ntebe ko zari intebe z'amatafari bubakaga bakazisiga ingwa bagashyiraho imisambi twicara. Yarambwira tubika hwinda. Arankubita ati ngiye kugukubita kugeza igihe uri bumbwire ko umututsi wamenye uwari we. Ako buriye inkoni za mututsi ngo ninde tanje namubwira nti rwose pe ati na n'ubu ntabwo uramenya umututsi cyari cyo rwose pe ntusha kunyice ariko umututsi sinzi cyari cyo. Arangije ati byuka. Narabyutse arambwira tuzi nibindi manuka ugende iwanyu genda ubwire nyoko mukanga ngo Rivera aguhereza iranga muntu uyizane hano. Ako buriya naramanutse manuka hari kugenda ibiguru byanganye umusozi ngeze mu rugo bati kutashye iki gihe utarangije amashuri mbabwira uko bigenze bati agutumye iranga muntu. Narambwiye ngo ni mu iranga muntu. Ako buriya iranga muntu barayimpaye ndayizamukara ndagenda ndayimuhereza. Ati wasomye usanga uri igiki? Nabonye handitsemo tutsi ngo guhera kuri itariki nitujya tuvuga abatutsi tugenda uhagarara mu batutsi bene wanyu tuzongera kubona uhagarara mu bahutu uzabidusobanurira. Ubwo ni muri primaire nicara nzi neza ko ikiciro cyanjye ari abatutsi n'abahutu kwabo no mu kwicara ntabwo twicaraga hamwe. Abahutu kwabo abatutsi kwabo abatwa kwabo muri primaire ngibyo byambaye. Utsinda ku ishuri se amanota yo yakorera. Amanota narayabonaga rwose pe nta kibazo mfite. Ahantu nabuze amanota nabuze na chance mu kizamini cya leta ko amanota yanjye barayafashe bayahereza umwana w'umukobwa w'umugabo bitaga Kariste yari intera mwana ikinyinya niwe bahaye amanota yanjye mburiramo ku kizamini twagikoreye indera kuri komine mburiramo gutyo ndatsindwa muri ubwo buryo ariko ntago kagumbye gutsindwa amanota yanjye ahubwo bayahaye undi. Urumva nzize iki size ko ndi umututsi. Tangije ndavuga nti ubwo nicaye nganiriza umukecuru arabyumva hanje arambwira ati mwana wa ati ibyo bintu natwe twabonye mama komera cyane. Kwa turi kuvuga ku rugendo rwo kwiyubaka gukira ibikomere ntago biba byoroshye no kwihangana. Gusa ntago byoroshye biba bikomeye. Nayo mpamvu iyo nibutse ubuzima naciyemo akenshi ubundi imbere ndimo umuntu utarajyaga njya no muri ibi bintu byo kuvuga ngo baribuka ko n'ubundi byangiragaho ingaruka cyane ko akenshi nahitaga njya muri ya mateka muri za nzira z'umusaraba zose nagiye nyuramo bigatuma ngira shoke muri ngewe. Yego n'ubu ntibigize ariko ko biri ntabwo ari nka mbere kubera yuko naje kujya nganirizwa n'abantu abaganga bakangerera iruhande nta muntu usanzwe wangeraga imbere apana abaganga bakaza kuko mbere ho najyaga njya no mu bitaro bakanshyiramo amaserumu ngafata imiti amezi 3 akaba yashira nkira aho ngaho. Yewe nageze n'ubwo bampa ikarita yo kwa muganga kubera umutwe udakira barambwira bati rwose imiti noneho iraducanze nukuza kujyana indera bakareba ikibazo umutwe wawe ufite ko ngira umutwe ushobora no kuwankura mu buzima kuko habyiganiramo byinshi muri ngewe. Komera dukunda kuvuga ngo inkotanyi n'ubuzima tugavuga ngo mwarakoze tukabashimira. Kuri wowe iyo bavuze inkotanyi uzifata ute ubafata ute kugishyira nimba hari abantu se nakubwira ngo sinzi ukuntu umuntu ni ikirenga kuri nje kuko nzi aho bankuye naho ngeze magingo aya nzi umumaro bangiriye sinzi ko hari n'undi wabishidikanyaho ukurikije ibyo umuntu yanyuzemo umva nta nicyo wabona wabahemba sibyo kubabwira ngo mwarakoze bagize neza nimba hari abantu
bangaruye mu murongo kuko sinshidikanya ko iyo ntabagira ahubwo kuri njyewe mba naraturumbutse naranasaze nkurikije uko narindi nuko nemeze n'ibyo nagiye mbona muri njyewe n'ibyo nagiye mpura nabyo mba naranatoye n'amashashi narirukanze ariko kubera yuko buriya mu bintu bya mbere babanje kunyubaka nibo bantu ba mbere kuko nakubwiye ko twagiranye ikiganiro indera hariya bakajya baza bakatuganiriza mbese bakaduhumuriza ukumva kuri kumwe n'abantu noneho muri make nta n'icyaza ngo kinagukoreho ko twumvaga ko turinzwe pe nta muntu ushobora kuza ngo aduhungabanye kandi koko twahinze tuhava nta kibazo umuntu agize gute ageze ubwo rero niyo mpamvu nkubwira ngo Inkotanyi zarakoze zagize neza sinabona uko zishimira ngewe ntago nakubona pe sinanabona nuko mbivuga ko ni ikirenga kuri ngewe birarenze kuri nge byararenze magingo n'ubuzima afite nibo mbukesha ya mama komera ejo ni heza nibyo koko Inkotanyi n'ubuzima Inkotanyi ni byose kandi ndabizi neza ko n'Imana usenga nayo ibiri hafi yawe izagenda igufasha muri byose ndabizi ko aho ugeze niho heza nizere ko n'inzira n'urugendo rw'ubumwe n'ubwiyunge narwo urugeze kure yaba kubana n'abaguhemukiye babandi nyine kubabarira gutanga imbabazi kugira ngo nyine Imana irushaho gukomeza iguha imigisha ukomere rero yego kandi ukomeze n'abandi cyane gusa aba banyumva arabumva washimira mbere yuko dusoza buriya mu buzima ubaho ufite umuntu w'inshuti ufite se undi muntu hari inshuti bita inshuti ariko hakaba n'inshuti hakadasohoka wa muntu wisangamo ushobora kubwira ibibazo ufite wa muntu ushobora kuba wabwira ukaburara abaye ari unyumva benshi byagera kuri mama pasiteri ho rero ewe umva niyo nsengeye byonyine numva nduhutse ku mutima wanjye kuko ni kenshi mubwira ibyanjye ni kenshi ankurikirana bibaho bishoboka akampumuriza akambwira ati komera mwana kuko nawe ambwira ibye noneho tugahagira gute tugakomezanya ariko noneho ntibagiwe gushimira ubuyobozi bwacu buradufasha uhereye hasi mu mudugudu ukazamuka hejuru kuri njyewe baramfasha pe kuko bamba hafi yego n'uyu wa Gicikiza nubwo ntibashobora wenda ntiwavuga uti birabijana ku ijana ariko buriya iyo kibasha kugera ahantu wasaba serivisi bakayiguha aba ari ibintu byiza cyane mama Nadia rwose yumve akabasha umva mana yanjye uwa Mariya Nadia ni umubyeyi sinabona uko namukubwira kuko mu buzima bwe ni nkaho ndi inshingano kuri we pe ibyo nkubwira ni ukuri aramfasha bishoboka mama pasiteri reka mama pasiteri we ni inshuti yakadasohoka yo wececeka byihorera mama pasiteri ni umumama waho usengera oya ni wapi ni umwadeperi nka umudivantiste ariko wumve ko bose ni inshuti zanjye ariko ni mama Mose rumva mama Imena Gitero reka mushimire cyane rwose ndamushimye aho arabyumve Imana imuha umugisha kandi mwongerere imbaraga mu murimo we ari gukora kuri rwose mama komera yego dukomezanye dukomeze n'abandi yego Imana irahari ubuyobozi bwiza burahari ubundi reka tukomeze muri ya ntero cyangwa se kwa kuvuga ngo twibuke dukomeza kwiyubaka yego